Ngwino nakibazo. Jewe. Eh. Uzina kusema kanu gashika ngaha ubundi amabere kayagera gushya. Ntabwo ndakubona. Uzambona. Ubwo mba numva mfite amatsiko. Ubundi n'ubujya y'ubundi agacuwambaye. Eh, noneho si byo gusa rero. Nageze inyuma igikoni cyaho. Yahise binera mbese ese numva mfite amatsiko yo kuba nahari gifi cyangwa inkoko. Oya seka. Iyo ushaka koga amazi ashyushye tayari urafungura robine amazi akama akaza waba ushaka akonje nibyo waba ushaka kazu yaze ugafungurira rimwe muri chambre amazi ashyushye nakonje rwose biba birimo biraza rwose ariko rero nabonye bafite nemo namakuvurura meze neza amashuka noneho n'ugusinzira umuntu mbese agaherayi wa reke ngongo kimabusha ahubuze icyo cyumba icyumba gifite na toilette mu nzu mbega hano none abahakoraze uzabakobwa bakora mwibyo byumba umva rwose mabuja icyumba kigezemo sinzi rwose kwa gisoka ariko buriya nubwo mbona gutya ni muri aya matisi na yavuyemo umuriro wakwaka urumva mabuja shofe ese kutanyikiriza ese uri mu rana rya nta wari hano bari banambiye kuri no kurya na mpamvu wakomeje kumeza hanze ariko ibyo nkubwira byare amashambure wigira ikibazo cyayo nawe ndi mabuja rwose ibintu narimo nkubwira buriya ari nk'ugiye nk'umuntu ashobora kugira gutya hanyura akatwumva akagira ngo ari ibintu bya danje tuba dupanga kandi neza story zacu tuba twibereyemo sinkibyo byose wowe ubuse ko ibintu buri muraza hoya rwose none se mabuja buramba ndi kukubwira ati ibintu bijyanye na ninuza na mashambure
Urebo yega neza strength tuba tuganira. Urumva? Siko umuntu ashobora kutwumva neza neza kagira ngo byaraye bibaye. Ya man, rekere. Kabwo buri ashambure nyine urabizi nyine ko tuta tubitwaza nimo kwa kundi. Ujye umereze imizigo nkayishira muri butu. Urumva? Eh, naba ndi kuvuga ati nkoko urabizi ibintu ejo bundi batugaburiye ku kazi. Tita tubyita inkoko. Ewa. Mese urebye. Eh? Si byo sukurata bimeze. Cha rwose pe n'umuntu wanabyumva bishobora no kumucanga bikamuvanga mu mutwe akibaza ibyari byo urumva ibintu no kuvanga. No. Eh? Utera story ngibyaraye bibaye cyangwa ngibaye kukanya. Oya rwose pe rwose na kubundi. Buriya rero na boss Ewan. Cha na boss ndamwemera bora n'umusirimu pe. N'umusirimu ibintu bye babiri kuri gahunda. Sibyo. Ibintu bose bye babiri kuri gahunda. Oya, kose bwo ko tuba twiganirira ubwo ubu nzakora mu rugo rwanyu njye nceceka gusa ne kutagira tuba dukwire kuganirega ntitugozwe n'akazi gusa. Mabuja. Na ubundi rwose rwose. Uburyo mwarimu hari? Rwose nari mbazane ko ntake kuko ejo murabizi rwose kari wa munsi wanjye ntabwo nzakora musigara amahoro Shafi binkorere se nyine yarushinyika warunyemeye ukorera ko ibyo bafashe ntabwo babihagije sibwo ngo urindi rushinyika kishize bamwe iyo sukareke mese si wamvuye hano mbwira ngo ugiye kubinkorera nyine ni makereka igura rushinyika igura turwasa kanonzo ha shofu sigara umwana mubi shofu sigara umwana